bafite buno bari kugibujumba bitaga nyira wa dada ibyo se none ni bimeze gute iki mwenda afoso itagufi none ndi kubabwira kano kanimero mu byo mushaho nizo mboganda ubuyobozi buri re hano ni ndi sitende yes bisobanura nago ntokose yeah Jewe kibyayandwara yateye yafashe imbaraga noneho hashingiwe ku mabwiriza yatanzwe na Ministeri y'ubuzima kuri ubu ngubu Ministeri y'uburezi yashyize amabwiriza azakurikizwa mu mashuri yose kugeza igihe Ministeri y'ubuzima izatangira andi mashya aho abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abarimu basabwe ko igikorwa cyo gusura abanyeshuri biga barara mu mashuri gisanzwe gikorwa buri kwezi kibaye gihagaze ko bya bintu byakaze noneho n'umuroheje ibintu byo gusomana ibirayo mu byo gusomana kuri kumwe n'umuntu mukorana aho mugira muti bya bintu bigize urukundo ariko mu gihe cy'icyorezo birimo marubaga birimo urupfu yewe inkuru zari nyinshi Ibaze kuyu nguyu we yagiriye inama umukire abaramuhondaguye None se wowe wamugiraga inama y'ibiki Uyu ni umukire mu bandi bakire bo iki gihugu mu majyepfo ntiharenga umwanya wa gatatu Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu batanu baze wa gatanu abafite ikibazo cyo mu mutwe Rewo arakomeza asobanura uko yakubiswe n'uwo mukire ubwo uyu ngo yihaga kugira inama uwo mukire ufite akabari kitwa amikusi amugira inama amusobanurira uko yakwagura ubucuruzi bw'aka kabari bugatera imbere ngiye kumva numva rankubise nkubiturutugu hasi ngiye kwa mugagara wambwira ngo igufa bita mu gifaransa clavicule ngo ryamenetse Barimo baramvura ijana ku ijana kandi njye mw'iyi minsi nikoreraga niroberaga akagenda agafata umuntu akampa imodoka ye nkayitwara ahantu naza akanyishyura yewe siwe gusa twambutse hakurya y'uyu mugabane muri Amerika ho hari umugabo utorohewe uwo na wundi ni Sean Combs cyangwa umwite PDD ibyaha biracyari kwiyongera noneho birimo gufata ku ngufu n'abana b'abahungu ariko icyanunguye nuko Diamond ngo yavuye ndi wameze we uzuri usi se Eregani na mugihe ejo bundi habaye ikitwa Rwanda shimi imana abantu bona bishimye babyirye ngiye kumva numva inkuru ngo ikanombe mu busanza urusengero rwa mbere rumaze gusenywa mbese rugeze ku butaka hasi gaho none Harya Scovi, ngo rusengero rwa Rugangi rwo rumeze gute? Rusengero rwa Rugangi afite inzu imuhanga. Igice cyo hejuru kibamo rogi. Icyo ku ruhande kibamo butike, ikindi yari yarakigize urusengero. Wowe nubwo waba uri umupagani, aho hantu hakwiye kuba ari ku rusengero. Kuri rogi no ku tubari. Iri mu nzu y'uyu mwisi umushumba. Ibyo byaba ari ukuri? Ikinyoma. Rugangi yaguze Land Rover igura miliyoni 180,000. Sibyo? Baje gufunga insengero basanga nta rusengero agera rwujuje ibisabwa. Miliyoni 180 ntabwo havamo urusengero. None si uyu muvandimwe avuga ngo Land Rover ya miliyoni 100 angahe. Najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo. Canada waba uwa staje urugo. Ari amafaranga yakuye muri business itari mu rusengero. Niba nta kindi kintu afite mu mutima we adashaka ko abantu bamenye ukuri kuko niba ari umunyakuri uhisha abantu ukuri kubereye kucyuha abantu uburozi mutesi kuvuga ngo avuge
rugagi agomba kwanza kumenya rugagi ninde akavuga etage akavuga ngo nta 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 itorero ntabwo bidifite ngo nibihe bikorwa bifite aba yizaniye ubwanzi bwinshi bwaba nubwo hatufite abantu batavuga yego kujya dufite abakristo batavuga ndamutse mbahaye umwanya ngo bavuge yafunga amatwi ndakumira nk'umushumba ndakumira nk'uburere bw'igihugu yego nkarinda indagagaciro z'abantu abakristo n'abanyarwanda yego kuko ndamutse mfunguye nkavuga ngo mwari mu materaniro muzukuri musubirize mutese ewe yasara Lore Scovi konabonye nawe ujya mu giterane niba koko wa mubeshyeye aya magambo ko aremere biraterwa n'uyikorera nabonye arine nawe yifatira ku gahanga wa wundi wamushinjije kumuhohotera ati satani cyangwa se umwanzi ari kuduteza kwita ku buzima bw'abandi no kubya abandi ariko nshuti yanjye wabanje ukisuzuma wowe wabanje ukisuzuma wowe wowe ubwawe wowe nkawe ukareba icyubura ukareba icyugomba ukareba ibaze ko tugeze muri October itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 umwaka ugiye kurangira ibyo byose kuri hano ufite amadeni ufite ibyo utaruzuza ufite ibitaracamo ariko kubera ko satani ari kudushuka turi gutinda ku by'abandi ubundi amakuru y'urugo rw'umuntu ninde ubasha bwo kuyavuga narine niba mu byo yakoze hari bigize icyamategeko bikurikirana none si by'ibintu bo by'inzoka bite ari uri igiki kuri byo niba ndi inzoka se wenda nawe urukwavu nawe intama ibaza abantu bafite ubwenge koko rero narinje kuguhitura kugira ngo ugire ukwezi kwiza uko kwezi kwawe nuvangamo inzoka kurakubera inzoka nanjye njye kubivuga ntugakunda umusenzi nk'uyu ugenda abeshya abantu agenda abwira abantu batari cya cumi ni urashaka ntari cya cumi wari uri genda agacuru gisa nuko rero Vanessa Raisa babarongeye bamuvanye ku isoko yewe mbona na Jiriberi barafinda yagize icyo yibwira muri make ku mihanda byari umunezero ako nikomereza icute zawe nizaguciye intege ku rukundo wakunze Rineste bashobora kuba barabimbwiye bakanca intege ariko buriya umuntu muziranye biragoye guhita umwikuramo none se muko wowe urabura iki mbese urabona nshaje wenda muri karitsiye wari urimo warushaje none mfite 23 urumva ventura ni ingahe mu kinyarwanda 26 yesu we none se nyakuba wa gitifu we usibye ko warahuye n'umugabo w'imfura ukurikije uko abagabo bacu bateye uko umuryango wacu wabyubatse hari umugabo wamara imyaka 11 atabana n'umugore we ni ukuvuga ngo rero kuyobora aka kazi kujya muri aka kazi ko kuba gitifu n'umugore mu ntara ni uguhitamo kubisugi oya urabibuhuye ngaho noneho aba se noneho ibyabo byifashe gute naho niba wibana udafite ufite umwana utabana n'umugore uri umufiye boye oya buretse gato yego burare urumufiye mbere mugenzi wanjye yego cyane rwose nanjye ngana umuje umufiye boye ubwo boye bivuga iki umuhungu mugabo byose ni kimwe fiye bikavuga iki igitsina gore umugore bigeze ku muhungu bite bikagera ku muhungu bite byose byuzuzanyije ntabwo biba byoroshye
ndarushye. Nabonye Melody ashobora kuba agiye kudutamo we. Joboy ari Kigali aho bagiye gukorana indirimbo. Ese ubundi ba Maji Melody n'umwemera? Hako ubundi Amaji hari ikibazo ufitanye na Melody? Ndagifite. Kimeze gute? Cyo kunyiyemeraho. Yakwiyemeyeho? Yego. Mu buhe buryo? Ubwo kuvuga ngo dukorane indirimbo nk'uko twabitangiye, akambwira ngo ndaguha amafaranga, uceceke ikibazo cyawe. Turarangije? Bizakemuka gute? Reka nkwikawa biramanuka. Turebe ibintu nkoreye. Ubice se? Ariko nkubwije ukuri. Uzi impamvu nkubwije ukuri? Uherukana kuvugana na Melody ryari? Ejo bundi. Yamaye n'ibihumbi ijana. None se ubusha ko mbona abandi bimeze neza, kuki watubeshya rubumu? Na Yesu Kristu nange bamutubeshya ariko ari bugufi. Ni no nibimaze iminsi kuri iyi mihanda nibiramutseho. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Kora subscribe umunsi, like, share na comment.